namwezina ryazo maze mwumve ukorije kandi tugira n'ahubiri n'ibara n'ibindi ko bavuga bende byera mu kitano zarabatangira ndene mugaye tanye amuntu bwo kapya niya lati bwo muta iya mara gutumuka mu rugo tayiga bidamutsa yiga mitunze kaba yari tamere niba kayitumirira inkiri ntibengera n'imita niba kayitabira inkiri ngo niyigari amabu niba kareba n'amari iyizi hejiri ngo iyati teka mu gihu niba gaheza amatsibi iyatura bigaru niba gaseke abara niyagira n'uca bakaba gapya Murakabyanga Arakoze.